ni mu masaha y'ijoro papa wa Pafina akangukira hejuru amaze kurota inzozi mbi ahita rero akangura mama wa Pafina maze akamubwira ati ndose nabi cyane. Papa wa Pafina kandi ahita abwira mama wa Pafina ati reka njye kureba ko rwose umwana wanjye ameze neza kuko ndumva ndatuje habe na gato. Mama Pafina ati humura ariko rwose wijya kumukangura umwana wacu bararyamye arasinziriye cyane murekere rwose yisinzirire. Papa Pafina ati oya ntabwo rwose ntuje ahita rero asohoka mu cyumba cye maze akinjira mu cyumba cy'uyu mukobwa mutoya. Aragenda rero yagera muri iki cyumba akabona rwose Pafina ariyoroshe yegera uburiri ariko ntamuvugishe maze agahindukira agiye gusubira kuryama akumva umutima uramukomanze ko rwose agomba kumworosora akareba niba ameze neza. Akuraho rero amashuka maze agatungurwa no gusanga rwose ari imisego yonyine iba yoroshe muri ubu buriri naho rwose Pafina aba yagiye kera. Papa we rero arumirwa ahita yibaza ahantu umwana we yaba yagiye ariko bikamuyobera ahita agenda agahamagara mama Pafina ati ntiwambwise ko umukobwa wacu aryamye ngo ino rwose umunyereke. Mama Pafina araza akareba maze akamubura. Papa rero wa Pafina ati munyereke ntabwo ari we wambwiye ko aryamye se. Mama ati ntakubeshye nanjye ibi bintu rwose birantubuye ntabwo nzi ahantu umwana wacu yagiye ubu se ari amahoro muri iri joro koko. Papa rero wa Pafina ahita agenda akabwira umuzamu aturamenye rwose ube hafi ahangaha kubera ko ndashaka kuza kureba ahantu anyura yatashye ndetse n'iyagiye. Umuzamu rero aguma hafi aho ariko papa Pafina nawe akaguma mu marido ari gucunga rwose ngo arebe ukuntu umukobwa waza. Pafina rero we uba rwose wagiye kureba umusore w'inshuti ye ahita asa maze akurira igipangu yakuyemo inkweto rwose zitwaye mu ntoki arurira yageramo imbere kubera ko aba ari akandi karyango ko rwose ashobora gufungura ari inyuma ahita agafungura rero uko noneho nyine maze akinjira abagitera intambwe yinjira nyine mu gipangu agahita akubitana na papa we ahagaze rwose ari kumwitegereza. Uyu mukobwa rero abura icyo akora akabura ko areba maze papa ahita amubwira ati ngwino nsobanurire neza ahita amujyana mu cyumba ndetse rwose na mama we nyine ntaba yongeye kuryama. Papa Pafina rero amubaza ati mwiza ukuri wari wagiye hehe kandi rwose wirinde kumbeshya kuko numbeshya ibihano biri ku bice 10. Pafina ati rero rwose papa umushuti wanjye yari yagize aniversaire maze rwose numva ntabwo ngomba kuyisiba. Papa ati gute utigeze ubitubwira tuvuge ko yenda ngiye watinye kubimbwira ariko sina mama wawe ntabwo wari kubimubwira. Pafina ati bagenzi banjye banyandikiye mesaje amasaha yakuze maze rwose mbona ntabwo naza kubakangura. Papa ati wimbeshya ntabwo rwose nganya imyaka nawe uri kumbeshya kandi ndabibona no mu maso yawe gerageza ubwisi ukuri. Mama rero wa Pafina ahita abwira papa ati mubabarire dore rwose tugize amahirwe aragarutse imitima yaratuvuyemo mubabarire rwose. Papa rero wa Pafina ahita yumva mama ari kumuvugira maze agahita basiga akigendera ati ni akazi kawe jya ukomeza rwose ugerageze kumuhishira ariko uzabona ko rwose uri kwibeshya. Mama rero wa Pafina ahita amufata ukuboko maze akamukurura aramujyana rero maze n'ubundi akamujyana mu cyumba agahita amubwira atumva ndashaka ko rwose unsobanurira ibintu wakoze uyu munsi. Pafina we rero aba ari kubwira mama ati ariko ubundi ma buriya papa afite ikihe kibazo ubu kuba nasohotse nkaba ngarutse nibyo bituma ari kumbwira nabi kuriya wagira ngo sindi umwana we hari igihe rwose mba mbona nkunda ariko hari n'ikindi gihe mba mbona nyanga. Mama ati nta soni ntuzongere kuvuga ibyo bintu kuri papa wawe ibyo papa wawe byose akora ni ukubera urukundo agukunda ntabwo rwose akwanga ariko ubwo uratekereza ukubona umwana ungana nawe yifata akagenda mu masaha y'ijoro nta muntu n'umwe abwiye tekereza nk'ubu iyo hagira ikintu kikubaho
ntabwo erega buriya ntabwo rwose wakwizera inzira zose unyuramo, harimo abagizi ba nabi bashobora kukugirira nabi cyane. Mama we rero rwose uba warakaye ahita abwira Pavina tumva, njyewe rwose ntabwo nigeze nk'umama wanjye rwara umutima, uramenye rero nawe utazatuma nkurwara. Umunsi wakurikiye rero papa wa Pavina bagiye ku kazi, anyura rero kuri geti maze umuzamu rwose w'umusaza baba bafite akaza kumufungurira, ahita rero amukomangira ku kirahuri cy'imodoka, maze papa Pavina agahagarara. Uyu musaza ahita amubwira ati bosi nagira ngo rwose mbasabe ubufasha. Bose we rwose umugabo wumvikana cyane w'umwana mwiza ahita amubwira ati mbwira icyo ukeneye nta kibazo. Uyu musaza rero ahita abwira papa Pavina ati nifuzaga rwose kubasaba uburenganzira kugira ngo umwuzukuru wanjye aze kuza kunsura, yaje muri vakanse kandi rwose arifuza ko yaza kunsuhuza hano, nagira ngo rero mutaza kugaruka mutashye maze mukasanga rwose umuntu mutazi. Papa Pavina ati nta kibazo, umwuzukuru wawe aze rwose nta kibazo kirimo. Uyu musaza rero aramushimira ati murakoze cyane. Pavina we rero arabyuka amaze akajya gufata akayaga hanze, aba ari kuzenguruka muri jaride yumva rwose akayaga uko kameze. Asubira mu nzu maze yakwinjira mu cyumba cye agasanga telefone ye iri gusona, ahita rero abona ari wa musheri we nyine umuhamagaye. Aba afite umuhungu bakundana w'ikirara ariko ku buryo nk'ubu rwose amuhamagara ari kunywa ibiyobyabwenge, ibindi rwose ari kubicisha mu mazuru ari kuvuga ukuntu nyine. Ahamagara rero Pavina agahita amubwira ati sheri umeze neza? Pavina ati yego, maze uyu musore agahita abwira Pavina tumva ndashaka 90,000. Pavina ati ntabwo byashoboka. Ati urumva nabikura hehe? Uyu musore rero ahita amubwira ati ndabishaka kandi byihutirwa. Pavinata ariko bagiye ko rwose mperutse kuguha 150,000 mu cyumweru cyashize, nta kazi ngira, ndi umunyeshuri, amafaranga yose yasaba ababyeyi, ubuzi imbaraga binsaba kugira ngo mbeshye kugira ngo bayampe, urumva se kuko nakongera kuyakura he? Uyu musore rero ahita abwira Pavinati umva rero nkubwire nutampaye amafaranga mu minsi itatu uhite umenye ko njye nawe rwose twatandukanye. Pavina rero asigara rwose afite agahinda kuko abakunda uyu musore wagira ngo ntababona ko rwose ari ikirara gusa bikundanira. Ku rundi ruhande rero wa mwuzukuru w'uyu musaza araza. Uyu musore aba yitwa Angelo. Pavina rero uba wasohotse araza maze agakomanga, amara umwanya akomanga maze Angelo agahita azayiruka akamufungurira. Pavina ahita amubaza ati wowe se kandi uruba hehe? Ariko mureba mu maso amwitegereza kuko rwose aba yatangajwe n'ukuntu uyu musore ari mwiza. Angelo ahita amubwira ati nitwa Angelo, ni njye mwuzukuru wa Muzehe nyine bababwiraga ko ari buze. Pavina ahita amubwira ati ni wowe Angelo, urabona ukuntu wanyirije inyuma y'urugi, ntabwo ushobora no gufungurira umuntu ku gihe, nakomanze nenda gucika intoki, wari utegereje se ko ndi gucura urugi kugira ngo ubone kuza kumfungurira? Angelo ati mwihangane rwose bosi, ntabwo nari ndi hafi. Pavina ahita yigendera maze Angelo agasigara aseka ati mbega umukobwa ufite umushiha, atuhareba ukuntu ari mwiza ariko afite umushiha nta guseka, arijimye mu maso ati mbega ati cyambwira rwose ikintu yabaye, icyambwira ikintu kiri gutuma rwose amera kuriya. Ubwo ariko abari kuvuga ibyo maze papa wa Pavina akaba arinjiye, Angelo rero aramufungurira maze agahita anamusuhuza ati nitwa Angelo, ni njye mwuzukuru wa Muzehe. Uyu mupapa rero rwose uba ari n'umwana mwiza cyane, ahita amubwira ati turakwishimiye kandi ni karibu nta kibazo, wisanzure rwose.
Angelo rero arishima maze akabwira umupapa ati murakoze cyane. Papi nawe rero ku mugoroba asanga mama we mu cyumba maze akamubwira ati mama hari serivisi rwose nshaka kugusaba. Mama we atimbwira nta kibazo. Papi nati nkeneye ibihumbi mirongo cyenda. Mama ati ibihumbi mirongo cyenda ati ejo bundi ntabwo ariko rwose wasabaga papa wawe ibihumbi ijana na mirongo itanu kandi nanjye wansabye andi nanjye ngo ijana na mirongo itanu nuko rwose ntigeze nkubwira ko papa wawe yabimbwiye ko wamusabye ariko nari mbizi neza none kandi ngo ibihumbi mirongo cyenda ariko ubundi amafaranga uyamaze iki mu by'ukuri wagira ngo ni wowe uhaha muri uru rugo. Pavinati ni ukuri mama mbabarira rwose unyumve aya mafaranga ndayakeneye kandi cyane. Mama watumva ari nkubwire nta mafaranga rwose yo kuguha mfite ntayo uri bubone ugende ubwire papa wawe. Ngenda barakumva naho ngewe rwose nta n'igiceri cy'icumi ndi buguhe. Pavina rero rwose biramuyobera maze akayoberwa ntari bukure aya mafaranga. Papa we rero ataha maze Pavina yatekereza ko rwose aherutse kumusaba amafaranga akananirwa kongera kumusaba andi aricecekera rwose akaryumaho. Buracya mu gitondo rero maze Pavina agategura ibya mu gitondo ajya kumeza rero n'ababyeyi be maze mama we akamubwira ati ariko rwose ndabizi iyo waduteguriye ibya mu gitondo uba ufite ikintu ushaka gusaba. Papa we nawe ati yego rwose nanjye ndabizi nakivuge vuba ahubwo. Pavina rero abwira papa ati ndashaka amafaranga. Papa ati amafaranga yo gukoresha iki? Pavina rero ahita atangira ati nyine mu by'ukuri papa ati rekera aho ngaho iyo watangiye uvuga ngo mu by'ukuri uba ugiye kumbeshya wikwirirwa rero rwose umbeshya ibyo uri bumbwire byose sindi bubikore kuko ndabizi neza ko ari ibinyoma ugiye kuvuga. Pavina ati ariko rwose papa wakabaye unyumva. Papa ati ngaho beshya ubisoze. Pavina ati nyine rwose ni hagati yo gupfa no gukira aya mafaranga ndayakeneye cyane. Papa ati ninde rero ugiye gupfa? Pavina ati ni umushuti wanjye yampamagaye yambwira ko iwabo nyine batari hafi batari rwose muri uyu mujyi kandi ararwaye bikomeye yari akeneye kujya kwa muganga. Papa ati yakubwiye ko arwaye iki? Uyu mukobwa ati ni igifu kandi cyaramurenze. Papa Pavina ati ibyo ngibyo ntabwo bigoye cyane reka mpamagare dogiteri wacu maze amusanga rwose mu rugo agende amuvure amwiteho araza kunyohereza fagitire nta kibazo y'ibyo byasabye byose. Pavina ahita abwira papa we ati nta kibazo reka rwose tubyihorere araza kumera neza. Papa we ahita aseka cyane ati kano kanya ahise akira. Pavina ati nta kibazo biraza kugenda neza. Papa we ati reka nigire ku kazi mugire umunsi mwiza. Aba yarangije kubyumva nyine ko umukobwa we rwose aba yamubeshyaga. Pavina rero arasohoka maze yagera hanze agahita asanga Angelo ari kumuhanagurira imodoka ayitunganya neza rwose ikeye. Papa Pavina ahita abwira Angelo ati wabyutse uri kuntunganyiriza imodoka? Angelo ati yego. Papa Pavina ati none se sokuru wawe ameze ate? Angelo atameze neza ari kuruhuka nyine kuko mpara agomba kuruhuka maze rwose nkaba mufasha. Papa Pavina ahita abwira Angelo ati ni byiza cyane uri umusore mwiza ati none se amasomo yawe yagenze neza warabitsinze? Angelo ati yego byose rwose byagenze neza. Angelo ahita abaza bose ati none se nagira ngo mbasabe uruhushya najya no gutunganya ziriya ndabo ndetse rwose n'iriya jaride nkaba nayuhira? Papa Pavina ati rero hano tugira nyine umuntu ubishinzwe tujya tumwishyura akaza akabikora nta kibazo rwose nta mpamvu zo kwigora. Angela ati hoya igihe nyine mpari nabitunganya nta mpamvu zo kwishyura umuntu kandi mpari nanjye nabishobora ndetse rwose ndanabikunda ntugire ikibazo.
papa Pavina ati koko se ntacyo bigutwaye angira ati cyane nta kibazo papa Pavina turi umusore mwiza n'ukuri kandi urakoze cyane ntacyo rwose ubitunganye gusa nizere ko bitakugoye angira ati hoya nta kibazo Pavina we rero abona ababyeyi be bamaze kugenda maze akinjira mu cyumba cyabo suko basaka arabasaka ibintu byose agaterera hejuru areba ahantu hose ko ntantu yabona amafaranga haba mu myenda yabo mu kabati ahantu hose arabasaka ariko rwose akabura amafaranga niko kandi wa musore w'inshuti yabamuhamagara amubwira ati amafaranga ndayakeneye rwose byihutirwa Angelo we rero ahita atangira gutunganya jaride ari nako rwose ayuhira Pavina rero amunyuraho aba yarakaye cyane aba n'ubundi nawe agiye kwicarira muri jaride maze angira agahita amubwira ati mwaramutse neza mukobwa mwiza Pavina ahita ahindukira maze akareba uyu musore n'agasuzuguro kenshi akareba ku ruhande ati ni njye uri kuvugisha se cyangwa hari undi uri kuvugisha angira ati ni mwebwe rwose navugishaga Pavina ati suko nta soni ugira urifata ukamvugisha njyewe wowe umwana w'umusekirite uramvugisha nta soni Angelo rero ahita abwira Pavina ati none se kugusuhuza kwanjye hajemo kandi suko ku wanjye n'akazi akora gute Pavina ati nyine ntabwo ngiye ndi ku rwego rumwe namwe ntabwo rwose wakabaye umvugisha ikindi kandi ujye umenya ko rwose ndi boss wawe ugomba rero kunyubaha ntukamvugisha uko ubonye kose Angela ahita amubwira ati mumbabarire rwose boss kuba mbasuhuje ntabwo nzongera Pavina ahita yimyoza maze agahita agenda yikaraga yarakaye rwose cyane Angelo rero aragenda maze agasanga sokuru akamubaza ati mbabarira umbwize ukuri kubera icyo uyu mwana wa hano ari umunyamushiha aturamusuhuza akagushihura ati ko ntari umukobwa mwiza cyane nyamara rwose yabumbuye umunwa n'amagambo akakaye gusa avuga uyu musaza rero ahita abwira Angelo ati uyu mukobwa nyine ubu rwose nanjye yaranyobeye Papa we ni umuntu mwiza cyane ndetse rwose na mama we agira umutima mwiza abantu baha bose ni abantu beza ariko uriya mwana niba ari uko ari umwana umwe ibintu byose ari ibye uriya mwana agira umushiha nyine yifata nk'abana nyine bo mu bakire cyane yego nibyo rwose ni uwo mu bakire ariko nanone agira umutima mubi ubona nta muntu yubaha ubona nta muntu akunda nanjye rwose byaranyobeye gusa nyine wowe umwihorere ntumwivangire mu buzima umureke rwose angira ati ngiye numvaga rwose nshaka kumusubiza ku murongo numvaga nshaka kumwereka umwanya agomba kuba arimo maze akaca bugufi uyu musaza ati have uramenye rwose reka umwana w'abandi urabona nawe ni nk'aho ari boss wacu ikindi kandi kuba nkora aka kazi urabona ko si uko ngashoboye reba nawe umuntu w'umusaza ungana nkanjye bahaye akazi ko kuba umusekirite nkarinda igipangu ntabwo rwose ariko nkabashije ni impuhwe uyu mupapa yangiriye ntabwo rero rwose nshaka amahane kubera ko aha niho nkura amafaranga nkwishyurira ishuri ndetse nawe nkugurira ibikoresho uramenye rwose utazagira ikintu ukora maze bakaba banyirukana Angela ahita amubwira ati nabyumvise rwose papa reka mwihorere ariko mba mbona bimbangamiye ukuntu yitwara umunsi wakurikiye rero n'ubundi Angelo aba ari guhanagura amameza ndetse n'intebe biba biri muri jaride kubera rero ukuntu aba yakoze akazi yashyushye akuramo isengeri aba yambaye maze agasigara yiyambariye ikabutura yonyine Pavina rero araza nyine aje muri jaride maze akabona uyu musore uba wambaye ubusa hejuru aramwitegereza maze akananirwa kumukuraho amaso ahita amubwira ati Angelo hano ujya wibuka ko haba hari n'abandi bantu ugomba kuba wambaye kandi neza Angelo ahita ajya gufata isengeri ye aba yayishyize maze akayambara ahita abaza Pavina ati bimeze neza amubaza nyine ko noneho ubwo yambaye bimeze neza Pavina rwose ntabwo abamwumva aba yatwawe no kureba igituza cy'uyu musore ariko agahita nyine yongera kikaruma atumbwiye ngo iki
Angela ati ndakubajije ngo noneho ni amahoro ko nambaye. Pavin ati yego, ati jya uhora wambaye. Ahita agenda rero ari kwibaza kuri uyu musore rwose uba ufite isura nziza, afite rwose umubiri mwiza nyine, yarateruye ubona, afite igituza kinini. Pavin rero agenda ari kumwibazaho rwose, ariko nanone agahita avuga ati hoya, uriya rwose ni umuhungu w'umuzamu wacu, nta nubwo nkwiriye kumureba. Ku mugoroba rero papa wa Pavina arataha, maze Angelo akamufungurira umuryango. Angelo rero aba yegereye nyine uyu mupapa ku modoka, kugira ngo niba hari ibyo agomba kumutwaza abimutwaze. Papa wa Pavina rero afungura urugi rw'imodoka, maze agahereza ibipapuro Angelo, ndetse rwose akamuhereza n'agakapu ke nyine kaba karimo amadosiye abavanye ku kazi. Angelo rero areba kuri ibi bipapuro, maze agahita amubwira ati ibi bintu rwose washushanyije ni byiza cyane, aba yashushanyije nyine imyenda. Papa rero wa Pavina abwira Angelo ati ibi bintu nyine ni iby'umukiriya, yari yansabye ko rwose namukorera ibintu nyine yazakora mu ruganda rwe. Ati ni uruganda nyine rushyashya, gusa rushaka gukora nyine ibintu bitandukanye n'iby'abandi, ruba rushaka udushya, kubera ko n'ubundi uru ruganda rucuruza ibi bintu, ariko nanone rukanabiranguza izindi nganda zikora ibisa n'ibyo rukora. Rero rwose rwashakaga nyine ibintu by'agashya. Gusa nanone sinzi rwose niba uyu mukiriya ibi bintu azabishima. Angelo bahita amubwira ati ni byiza cyane, azabishima rwose. Atari ko bosi, hari ikindi gitekerezo rwose naguha. Bosi ati mbwira nta kibazo. Angelo bahita amubwira ati urabyumva gute uramutse upropoje uru ruganda gukora inkweto z'abadamu batwite zikoze muri plastike, ariko nanone ziri classe, inkweto nziza cyane nyine, kandi nanone ziri comfortable, umuntu yambara kumva aruhutse ibirenge. Papa rero wa Pavina ahita areba mu maso uyu musore ati inkweto z'abadamu batwite ziri comfortable kandi ziri classe. Ati icyo gitekerezo ni cyiza cyane. Ahubwo ahita abaza rero uyu musore ati none se kubera iki rwose utekereje ibyo bintu? Uyu musore ahita abwira papa wa Pavina ati impamvu mbitekereje ni uko burya abamama iyo batwite rwose bajya ku kazi. Ati rero baba bakeneye nyine inkweto nziza bajyana ku kazi, ariko nanone ziri comfortable z'umwihariko, birumvikana. Haramutse rero hari uruganda ruzikoze izi nkweto rwose zakundwa cyane. Papa rero wa Pavina aba yatangiye rwose kumva iki gitekerezo cyamunyuze cyane, ahita amubaza ati none se ubundi iki gitekerezo wagikuyeho mu by'ukuri? Angela ati kera mama wanjye yajyaga ambwira ko rwose iyo abagore batwite babura rwose inkweto bambara, kandi ziramutse ari nziza nyine bazambara batwite bakanazambara barabyaye. Papa wa Pavina rero abaza Angelo ati none se mama wawe ari he? Angelo ati mama wanjye yarapfuye. Papa wa Pavina ati hangane cyane. Papa Pavina rero ahita yumva rwose iki gitekerezo ari igitekerezo cyiza cyane, agahita yumva ari nacyo ahubwo agomba kuzaha uru ruganda rwamusabaga rwose ibintu bitandukanye n'iby'abandi, kandi koko aranabitekereza akumva nta rundi ruganda rwose ruba ruri muri icyo gihugu rukora izi nkweto z'abagore batwite. Ahita abwira uyu musore ati urakoze cyane kumpa igitekerezo, gusura umuhanga ku buryo ntabasha kubyumva. Ahita rero abwira uyu musore ati izo mpapuro zinshyiriye muri ako gakapu, maze ugende ukanshyirire mu cyumba. Angelo ahita ajyana ka gakapu mu cyumba, gusa nyine Pavina aba ari kumureba azamuka kuri esikariye afite aka gakapu ka papa we. Aragenda akagashyira mu cyumba, maze Pavina nawe agahita yinjira muri cya cyumba. Ku rundi ruhande ariko
papa Pavina agera muri salo agahita asanga mama nyina wa Pavina aramutegereje aramuhobera ati wiriwe neza mukunzi. Mama wa Pavina ati wiriwe nawe sheri. Papa Pavina ahita abwira mama Pavina ati umva uyu mwana arantangaje, ni umwana mwiza cyane, urabona ukuntu nyine adufasha n'imirimo yo mu rugo, ni umwana utuje. None ikirenze kuri ibyo, uyu mwana azi ubwenge ku buryo yatekereje ikintu ntigeze ntekereza. Mbese ambereye umumaro ku buryo rwose anampaye igitekerezo kigiye kutubyarira amafaranga kandi menshi. Mama Pavina ati noneho se kandi bigenze bite ko numva rwose wamukunze kurenza? Gusa nanjye uriya mwana w'umuhungu ndamukunda, aba yicishije bugufi ubona nyine ari umwana rwose utuje. Papa Pavina ati tekereza yuko rwa ruganda rwari rwansabye ibintu bitandukanye n'ibyo abandi bose bakora, nari naguze rwose ibyo nabaha ngiye kubaha imyenda, nyamara rwose ampaye igitekerezo cyo kuzabaha cyo gukora inkweto z'abadamu batwite. Numva icyo gitekerezo ari cyiza cyane kuko nta n'abandi bantu nzi na bamwe bazikora. Mama Pavineta amubwira ati icyo gitekerezo se nuriya musore wagitekereje? Papa Pavineti cyane ati mbega umusore w'umuhanga, ati nanjye ndumiwe. Papa Pavina rero aba yishimye cyane rwose, noneho aba yizeye neza ko iri soko agiye kuritsindira. Ahita abwira mama Pavineti reka njye gukaraba ubundi rwose nza dufungure kuko ndanashonje cyane. Ku rundi ruhande ariko ubwo Pavina aho yinjiye mu cyumba maze agasaka muri ka gakapu ka papa we, arasaka hose maze yakora mu mufuka w'inyuma agasanga harimo amafaranga menshi. Ahita rero rwose akuramo ibihumbi 50 akongera akagafunga akigendera. Papa we nyine aragenda agakaraba maze bakajya ku meza bagafungura. Buracya mu gitondo rero agiye kujya ku kazi akora muri ka gakapu kugira ngo arebe nyine ya mafaranga. Gusa arareba maze agasanga haraburamo ibihumbi 50. Arahasarira agasanga Pavina ndetse na mama we bari ku meza bari gufata ibya mu gitondo ndetse rwose nawe bamurindiriye. Papa Pavina araza akareba Pavina amwitegereza maze agahita ababaza ati mumeze neza mwese? Bati yego. Papa Pavina ahita abaza mama Pavina ati waba hari amafaranga yanjye wafashe ibihumbi 50 mu kapu kanjye? Mama Pavina ati hoya njye se ubundi urumva nafata amafaranga yawe nta nayagusabye koko? Papa Pavina ahita abaza na Pavina ati wowe se nta mafaranga yanjye wabonye? Pavina ati hoya urumva se nayabona gute ko rwose ntanaherutse kujya mu cyumba cyawe? Gusa nyine Pavina ahita abwira papa we ati ariko pa ejo rwose nimugoroba nabonye Angelo yinjira mu cyumba cyawe. Papa Pavina ati yinjiyemo yego ndabizi, kubera ko ni nanjye namuhaye aka gakapu kanjye ngo akanjyanire. Mama Pavina ati none uri kutwira gutubaza kandi hano rwose hari undi muntu utari wo mu muryango wacu wakoze kuri ako gakapu? Ubwo rwose niwe wayatwaye? Pavina ati yego nanjye nibyo narindi kubwira papa, ni Angelo rwose wayatwaye. Papa Pavina rero rwose utaba uri kubyumva ahamagara Angelo maze akaza. Angelo abwira papa Pavina ati umva nkubwire rwose bosi, njyewe yego ndi umwana w'umukene biragaragara, tubona amafaranga byatugoye ariko sinigeze ntekereza kwiba habe n'umunsi n'umwe, kandi nta n'umunsi n'umwe nanone nzigera rwose niba, kubera ko amafaranga muhemba sokuru wanjye ayakoresha neza kandi abasha kudukemurira ibibazo byose dufite. Papa Pavina ati ntabwo rwose ari uko bigushinja. Pavina rero ahita yongera akabwira papa we ati nyamara rwose papa ni uyu musore wayatwaye. Papa wa Pavina abwira Pavina ati ceceka. Ahita rero abwira Angelo ati Angelo ndakwizera urabizi kandi ndagukunda nk'umwana wanjye urabizi, ngiye kukubaza ubwa nyuma, icyo uri bunsubize nicyo ndi bufate nk'ukuri? Angelo ati yego rwose bosi byose ndabizi kandi rwose nanjye ndi buvugishe ukuri. Papa Pavina arongera akamubaza ati hari amafaranga yanjye wafashe? Angelo ati hoya ntayo nafashe, anasubiza vuba vuba rwose nk'umuntu utari nzana kubitekerezaho. Papa Pavina ahita abwira Angelo ati gendere nta kibazo igire mu kazi kawe.
papa Vina ahita abwira Pavina ati ndabizi rwose amafaranga yanjye ni wowe wayafashe nta gushidikanya ariko nanone ndayashaka ungarurira amafaranga mu Pavina ati hoya wishinje umwana wacu ubujura ntiyigeze yiba habe na rimwe papa Pavina ati cecekere buri kintu cyose kigira inshuro yacyo ya mbere nuko rero ushobora gusanga ari inshuro ye rwose yo kunyiba cyane cyane ko yarakeneye amafaranga kandi tutigeze tuyamuha Pavina ahita yiriza maze agahita yiruka akajya mu cyumba mu masaha y'ijoro rero Pavina arasohoka maze rwose Angelo uba wakomeje kumucunga amugendaho nyine maze akabona Pavina agiye imbere y'igipangu haba haparitse imodoka ya wa musore nyine w'ikirara w'inshuti ye Pavina agenda akamuhobera maze agahita akura amafaranga mu ikanzu aba yayahishe agahita yahereza uyu musore Angelo rero uri kureba ibintu byose ahita afata telefone ye maze agafata amafoto ndetse na video Pavina rero aragaruka maze Angelo akamubaza ati ariko ubundi uvuye hehe muri aya masaha y'ijoro Pavina ati wowe ntabwo ucinzwe habe na gatoya Angelo rero aramubwira ati mba rero nkubwire ndashaka ko rwose kugeza ejo ugomba kuba wabwiye papa wawe ukuri kose cyangwa se azakumwibwirira Pavina ati ni ukuye kuri se ushaka kuvuga ati ko nyine amafaranga wayahaye uriya musore w'inshuti yawe Pavina ati ibyo nta bimenyetso bifitiye nta n'ubwo rwose yakwizera ubwo urumva yakwizera amagambo uri kuvuga kurusha ibyo njyewe naba namubwiye se Angela ati n'ibimenyetso ndabifite ahita amwereka muri telefone maze akamwereka video uyu mukobwa ari guhereza amafaranga wa musore Pavina rero nawe ahita agira ubwoba maze rwose agatangira gutitira ajya mu cyumba cye maze akazenguruka akabura icyo ukora akabura icyo afata n'icyo areka ubwo buba bwamwishe yibaza ukuntu yabwiye papa we ko ari wamwibye amafaranga ndetse rwose yahaye uyu umusore akibaza nanone natabivuga maze Angela akaba ari we ubimuvugira uko biri bugende biramucanga rero akabura rwose icyemezo yafata ndetse n'icyo yareka muri iri joro rero igihe rwose Pavina aba akiri kwibaza ibi ngibi Angelo rero araza agakomanga mu cyumba cye maze akinjira abwira Pavina atari ku wundi nkubaze ubwo kubera iki wifata utya ni gute ukundana n'uriya musore w'ikirara niboneye rwose ubundi uba wabuze iki tekereza umukobwa w'umukire nkawe ibintu biri muri iyi nzu byose ni ibyawe wambara neza icyo ushatse cyose iwanyu barakiguha ugenda mu modoka nziza urya ibyo kurya byiza wiga ku ishuri ryiza nta na kimwe washaka ngo kibure kubera iki kuko ugendana n'uriya musore Pavina ati ibyo ntabwo bikureba wowe se uranshinzwe uri papa wanjye se ntacyo ushinzwe muri ibyo ahubwo nsohokera rwose mu cyumba Angelo ahita yisohokera maze akagenda akicarira nyine ku rubaraza hafi y'igipangu aho yabaga yicaye ari kumwe na sekuru barinze igipangu gusa nanone mu masaha y'ijoro yasigaraga hicaye wenyine maze akabwira uyu musaza akajya kwiryamira Pavina rero ajya kumva telefone yirasonye arareba agasanga ni wa musore nanone wongeye kumuhamagara ahita amubaza ati Pavina umeze neza Pavina ati yego meze neza ni wowe rwose nari nkeneye kumpamagara maze tukavugana uyu musore ataranumva ikibazo rwose Pavina afite ahita amubwira atumva ati mfite ibibazo nkeneye ubufasha bwawe ati nari nasohokanye n'inshuti zanjye none imodoka yapfiriyeho kandi ndi rwose ahantu ngenyine mu ishyamba shaka rero imodoka maze uzuhankure Pavina ati mbabarira n'ibibazo mfite rwose ntabwo birarangira n'ibya ya mafaranga nabyo rwose biracyari ibibazo none ngo imodoka ntabwo usubize ko nta modoka ngira uyu musore ati fatiya papa wawe yaranje kandi urebe uko ubigenza urabizi ko ngukunda nyine kandi rwose ntabwo wantererana ngo ino ntware kuko hantu ni habi cyane
Pavin ati ntabwo nabona ukuntu rwose mfata imodoka ya papa, ni gute se nasohoka mu gipangu nta n'umuntu n'umwe mbonye? Uyu musore ati yaranje uko ubigenza ntabyo nzi, ariko rwose umenye ko ngutegereje. Ahita yikopera telefone, maze Pavina mu gihe akibitekerezaho ahita yumva ibirenge bya papa we ari kuza nyine aza mu cyumba. Pavina ahita aryama maze akisinziriza. Papa we rero araza agahagarara mu cyumba cya Pavina akabona ko rwose aryamye, ahita rero atangira kumubwira ati Pavina mwana wanjye ndabizi ko rwose wasinziriye ariko ndagukunda cyane, ariko nanone nifuza ko rwose waba umukobwa mwiza, nifuza ko rwose wahinduka maze ukava muri utu dufuti wiri gukora twa hato na hatoya. Papa we rero kandi ahita avuga ati gusa nanone ndabizi nyine ko ari imyaka nimara kurangira rwose uzatuza ndabizi, gusa nanone sinshaka ko rwose wazangirikira muri iyi myaka yawe igoye. Papa wa Pavina ahita asoma Pavina ku gahanga maze akamubwira turare neza mukobwa wanjye, gusa nyine Pavina aba yisinzirije, nyamara aba ari kumva papa we ibintu byose ari kumubwira. Papa we ahita agenda maze akiryamira. Pavina we ahita abyuka maze akajya gushaka urufunguzo rw'imodoka aho papa we ruraza. Ahita agenda rero maze akajya mu modoka akabwira Angelo ati ngwino ngwino mfungurire. Angelo aramureba ati ni njye uri kubwira se cyangwa n'undi muntu uri kubwira? Pavina ati ni wowe, si wowe ushinzwe urugi rwa hano se, ngwino mfungurire nisohokere. Angelo ati usohoka wowe? Ntabwo rwose nagufungurira, ndabizi neza ko papa wawe atazi ko ushaka gusohoka aya masaha, waba ugiye he? Ikindi kandi ukanasohokana imodoka ya papa wawe? Ntabyo azitabizi neza, keretse rwose nampamagara akambwira ngo ninkure gusohoke nibwo ndibukureke. Pavina aramubwira ati ngwino umfungurire igira vuba niko mvuze. Angelo nawe akomeza kwanga. Pavina rero ava mu modoka maze akagenda kwifungurira urugi. Angelo rero abona ko rwose uyu mukobwa agiye gusohoka, nyamara aba yumva amuhangayikiye cyane, arazarira akajya imbere y'imodoka maze agakubitabura ku kizuru cy'imodoka nyine kugira ngo rwose Pavina ye gusohoka. Ariko Pavina aranga agashaka gusohoka ku ngufu maze akabagonze Angelo ikirenge. Angelo rero ahita yikubita hasi maze akavuza induru cyane kubera ububabare aba afite bw'ukuntu nyine Pavina bamugonze ikirenge. Pavina nawe agira ubwoba maze ntabe akirenze aho ngaho. Sekuru rero wa Angelo arabyuka akaza rwose kureba ibibaye. Araza rero agasanga rwose umwana ari kwigaragura. Pavina nawe ubwoba bwamwishe. Papa rero wa Pavina na mama we nabo baba bari mu nzu bumva rwose umuntu uvuze induru bakaba barasohotse, basanga nyine uyu musore Pavina amaze kumugonga ikirenge. Bahita rero bamufata maze bakamujyana kwa muganga, gusa nyine bagerayo papa wa Pavina aba yarakaye cyane, abari kureba Pavina kumva yamuhekenya. Pavina rero abwira papa we ati papa wihangayika ariko araza kumera neza. Maze papa Pavina uburakaye akamubwira tumva kubwire Pavina ntiwongere kuvuga ijambo na rimwe, kubera ko wongeye kuvuga ijambo na rimwe nahita nibagirwa ko ndi papa wawe kandi turi no kwa muganga, ibi byose ni amafuti yawe. Ubu uragira ngo nkubaze ahantu wari ugiye muri iri joro unajyanye n'imodoka yanjye utayinsabye, ariko wa mukobwa kumara rwose ugiye kuzatuma asara neza neza. Mama wa Pavina ahita amubwira ati ihangane dore rwose turi kwa muganga. Papa Pavina ufite umujinya wenda kumwica ahita yigendera akajya kwicara mu modoka, kuko rwose ababona aramutse agumye kuguma hano yaza kumerana nabi rwose n'uyu mukobwa. Mama Pavina rero nawe akurikira papa Pavina mu modoka maze akabwira papa wa Pavina ati ndabyumva rwose urarakaye. Papa wa Pavina ahita amuca mu ijambo maze akamubwira ati umukobwa wacu ni iki yatuburanye, ni iki tutakoze, nkora ibishoboka byose kugira ngo nyine abe umukobwa uri responsable, ariko rwose ntabwo ntacyo akora kugira ngo abigereho. Ubu ngubu rwose ni saa sita n'iminota irenga, ni gute yifashe agafata imodoka yanjye ngo agende? Tekereza ko noneho nari mvuye mu cyumba cye muri iyo minota yigize nk'umuntu usinziriye nyamara akanuye.
Mama Pavinari ati ndabyumva rwose umwana wacu nyine ntabwo ashobotse ariko nanone ni umwana wacu kandi ni umwe gusa dufite. Papa Pavinari ati yego ni umwe gusa dufite ni naryo ikosa rwose nakoze ryo kuba tumurera tujenjetse. Ubu rero noneho rwose ngiye kumwereka ko byose bishoboka kuri iyi nshuro ntabwo ndi bujenjeke ndamuha ibihano kandi bijyanye rwose n'amakosa yakoze. Mu gitondo rero Pavin arabyuka maze akicara muri salo ategereje papa we. Papa we aba mu cyumba nta no kureba muri salo nta no kureba ku meza bya mu gitondo maze agahita agenda nyine ajya ku rugi rusohoka. Pavin ahita amubwira ati waramutse neza papa. Papa Pavin akamwihorera agahita yisohokera agafunga urugi akarukubitaho cyane. Mama wa Pavin rero nawe bari kuva mu gikoni azanye icyayi ariko akabona rwose umugabo we yagiye ntacyo anyweye. Pavin ahita amubwira ati mama rwose papa yandakariye noneho cyane. Mama aterega urumunyamafuti ikosa rimwe riba ritararangira ukaba wongeyemo irindi ukaba wongeyemo irindi. Mwana wanjye rwose ukora amakosa ku buryo nta n'umuntu wabasha kukwihanganira. Gusa nanone gerageza nyine papa wawe umuhe umwanya abanze rwose abitekerezeho neza. Ikindi kandi irinde kuba hari irindi kosa rwose wakongeramo maze nibura ubone n'umwanya wo kumusaba imbabazi. Pavin ati rwose mama nkunda papa wanjye ku buryo ntaba numva namubona yarakaye. Iyo yandakariye mba numva rwose ari nk'isi yangwiriye. Mama ati nyine nawe kugira ngo atarakara jya ubiharanira. Pavin rero nanone telefone ye yongera gusona arareba agasanga nyine ni wa mushere w'umuhamagaye. Uyu musore aba yarakaye kubera ko nyine rya joro ntabwo aba yaragiye kumufata. Kubera ibintu byose byabaye ntabwo aba yarabonye rwose ko asohoka. Uyu musore arahita abwira Pavin ati ibintu wankoreye uzabinyishyura. Umukobwa mubi gusa nari nzi ko nkunda none rwose nabonye umwanya ndiho mu buzima bwawe. Wajyaga wirirwa umbeshya ngo urankunda none wandaje hanze rwose nabuze umuntu uhankura. Pavin ati ntabwo ariko byagenze reka rwose ngusobanurire. Uyu musore ati nta busobanuro nkeneye ahita akupa maze Pavin noneho si ukurira akivayo arakunda uyu musore wagira ngo rwose sinzi ibyo aba yaramuhaye. Nyamara uyu muhungu aba ari ikirara avuga nabi ari umuhungu rwose ubona uyu mukobwa adakwiye gukunda. Umunsi wakurikiye rero papa wa Pavin ajya n'ubundi kwa muganga maze akajya kureba uko rwose Angelo aba ameze. Asanga rero Angelo nyine atakiribwa cyane ariko rwose aba akirwaye nyine. Abwira rero Angelo ati Angelo ndakwinginze rwose umbabarire ndasaba imbabazi mu izina ry'umuryango wanjye ndetse no mu izina ry'umukobwa wanjye ugukoreye ibi ngibi. Angelo ati rero rwose bosi ntabwo ugomba kunsaba imbabazi nari ndi mu kazi kanjye nyine iyi ni agisida yambayeho nk'izindi zose. Ati Pavin yashakaga gusohoka nabonaga ko rwose atari byiza ko asohoka mu ijoro rero rwose nagerageje kumuhagarika. Papa Pavin ati nyine urabona ko rwose wahuriyemo n'ibibazo. Angelo ati nta kundi gusa rwose ntabwo ugomba kunsaba imbabazi kuko nta kosa wankoreye. Papa Pavin rero arataha maze agasanga Pavin n'ubundi yamutangiriye muri salo. Pavin ahita amufata akaboko none rwose akanga ko agenda ati papa mbabarira ndifuza rwose ko mbabarira ntabwo ukimvugisha usigaye unyirinda ntukinandeba. Papa rwose ndahangayitse mbabarira rwose umbabarire ntabwo nzongera gukora amakosa angana atya. Papa warahindukira maze akamubwira ati Pavin wabitekerejeho neza urashaka ko nkubabarira. Pavin ati yego. Papa ati rero niba ushaka ko rwose nkubabarira ubu ngubu ikintu cya mbere ugiye gukora uzabanza usabe imbabazi Angelo ndetse usabe n'imbabazi muzehe we. Ikindi rero kirenze kuri ibyo
ubu ngubu Angelo nyine ararwaye ntabwo ameze neza. Ubwo rero ndifuza yuko utegura cya cyumba cy'abashyitsi bawe, maze Angelo akaba ari cyo aryamamo. Ikindi kandi ni wowe ugomba kumwitaho muri byose, ugomba kumutekera, ukamugaburira, ndetse rwose niba hari n'ibindi akeneye gukorerwa nyine byose ukabikora. Ikindi nacyo ni wowe ugomba no gukora akazi yakoraga. Ugomba kuzajya wuhira indabyo, ukoza imodoka, ugafungura urugi igihe hari abantu bashaka kwinjira hano, indabyo nazo ukazitunganya, ugakora amasuku. Ibintu byose yakoraga ni wowe ugomba kubikora, kubera ko muzehewe n'ubundi yifitiye imbaraga nkeya. Pavina ati: "Njyewe papa?" Ati: "Njyewe nkajya kuhira jaride, nkajya gutunganya indabyo no koza imodoka no gufungura urugi." Ati: "Ntabwo ngiye ibyo bintu nabikora." Ati: "None se wibagiwe ko ndi umwana wawe?" Ubwo ariko mama wa Pavina nawe aba ari kuva mu cyumba za muri saro, maze akumva ibyo bari kuvuga. Mama Pavina ahita abwira papa Pavina ati: "None se wibagiwe ko uyu ari we mwana wenyine dufite kuri nosi?" Papa Pavina ati: "Ndabizi cyane, ubwo nyine arabikora cyangwa se mbwire ko atari bubikore." Pavina ati: "Ntabyo rwose nakora." Papa Pavina ati: "Rero nta kibazo, uracyafite rwose n'iyindi opsiyo." Ati: "Iyindi yo rero nzamara umwaka wose ntaguha amafaranga ya agent de poche. Ikindi kandi nzakwaka telefone yawe. Ikindi ntabwo uzongera gusohoka muri iyi nzu umwaka wose ushire. Ubu urahitamo muri bibiri, urahitamo ibyo nakubwiye bwa mbere cyangwa nyine ibyo nkubwiye bwa nyuma. Ni amahitamo yawe, nta kibazo." Pavina yabitekerezaho akumva rwose ibyo gukora akazi Angelo yakoraga nibyo byoroshye ugereranyije no kutongera gukora ku mafaranga umwaka wose, ndetse no kubura telefone ye. Ahita rero ajya kureba muzehe wa Angelo maze akamusaba imbabazi. Muzehe wa Angelo aramubwira ati: "Ntabwo ari njye ukwiye gusaba imbabazi, kuko ntabwo ari njye wagonze ikirenge. Imbabazi ahubwo ukwiye kuzisaba Angelo." Pavina ati: "Aho kugira ngo nsabe imbabazi ya Angelo rwose nakwemera ngapfa." Muzehe ati: "Nuko rero nyine ubwo njyewe nta kibazo, kuko njye nta kibazo ntwaye." Pavina ahita yongera agasanga Angelo kwa muganga, aragenda akamusanga mu cyumba agasanga arasinziriye, ahita amukomanga maze Angelo akaba arakangutse. Pavina ati: "Urabona ukuntu wanyangirije ubuzima kuva waza hano?" Angelo ati: "Kandi se nakoze iki?" Pavina ati: "Watumye papa wanjye rwose atakindeba nk'umwana we, ntabwo akinyitaho, yarandakariye cyane, kandi byose ni ukubera wowe. Noneho wumvise ibyo byose bidahagije, ubu rwose yantegetse kujya nkwitaho nkakurwaza. Ikindi kandi ngakora akazi kose wakoraga, ngafungura igipangu, ngakora ibintu byose." Angelo ahita abyumva ati: "Koko se?" Ati: "Niko papa we yakubwiye." Maze agahita aseka, araseka akananirwa guceceka. "Noneho rwose ubwo Pavina we niko mujinya uri kumwica?" Angelo ahita yirebera hirya ati: "Akazi keza rwose." Ati: "Gusa nyine inshingano nshya ndazishimiye." Ati: "Kandi felicitasiyo ku kazi ugiye kujya ukora." Pavina ahita arakara agasohoka kwa muganga yarakaye. Ati: "Uretse ndaje rwose nzakwereka nuko bigushimishije bwose, ariko nanjye nzagukosora." Pavina afata telefone maze agahamagara wa musore w'inshuti ye. Ati: "Umva, ubu rwose meranye nabi na papa, mfite ibibazo kandi byinshi kubera nyine ukuntu rwose nagiye nkora amakosa." Uyu musore ataranumva ngo ni ibiki bitagenda cyangwa bimeze bite, ahita amubwira atumva kubwire: "Nkeneye amafaranga kandi byihutirwa, yashaka rwose uyanzanire, mfite ikibazo imodoka yanjye yarapfuye rero nkeneye kuyikoresha." Pavina ati: "Nta mafaranga mfite, nta nayo nabona rwose, kubera ko ubu ngubu mfite n'imyitwarire mibi mu rugo, ntabwo rwose nagerageza kongera gukora ibindi bintu kandi bibi." Uyu musore ahita amubwira ati: "Urampa amafaranga cyangwa se n'ubundi duhita dutandukana, dore n'ubundi rwose nta kintu na kimwe ukimariye, ndabona rwose usigaye nawe warapfiriye ubusa." Pavina rero arababara, ariko nanone akumva noneho rwose amafaranga yo guha uyu musore nta hantu na hamwe yaza kuyakura.
Angelo we rero aroroherwa maze bagafata n'icyemezo cyo kumutahana. Baramuzana rero bagera mu rugo bakava mu modoka papa Angelo. Papa Pavina abwira Pavina ati nizere ko rero icyo gukora ukizi. Bahita bafata agakapu ka Angelo maze bakagahereza Pavina ati mujyane rero nyine ujye kumwereka icyumba. Pavina aragafata maze agahita afata n'uyu musore nyine mu mugongo ugendera ku mbago acumbagira cyane. Baragenda rero bagera mu muryango w'icyumba maze Pavina akamusunikaho gatoya uyu musore yenda kugwa. Maze agata Pavina agahita amubwira ati ngaho komera ariko rwose ibintu byose watumye ncamo ndumva nanjye nzabikwishyura. Angelo rero aragenda nyine maze akaryama. Buracya rero maze Pavina akajya kumutegurira ibyo kurya. Aragenda akajya mu gikoni akamutekera rwose ibyo kurya biryoshye ariko yarangiza akabisukamo urusenda rwinshi cyane. Arabizana rero maze akabihereza Angelo. Angelo atangira kurya maze akumva arimo urusenda rwinshi cyane koko ahita yubura amaso maze akareba Pavina akamwenyura. Pavina yibaza ikintu uyu musore asetse n'ukuntu yamuhaye urusenda uwundi umuntu muzima atarya. Uyu musore rero ahita akomeza akarya nyine urusenda ariko ari rwinshi cyane akanywa amazi maze akayamara. Agahita abwira Pavina ati genda unzanire ikindi kirahure cy'amazi. Pavina ati ntabwo ukwiriye kumpumagiza gutyo. Angelo ati mbwire papa wawe se ko akazi kakunaniye aguhitishemo ibindi. Pavina agahita ajya kuyazana. Pavina rero rwose nubwo ari we uba wahaye urusenda rwinshi cyane uyu musore ariko biramubabaza maze akabwira Angelo ati ariko se wowe ntabwo wumva ko ibyo biryo birimo urusenda rwinshi atari ibyo kuribwa. Angelo nawe ati nabyumvise nyine ariko nkurikije umwanya wabitayeho rwose uri kubintekera ntabwo nareka kubirya ntabwo nafata imbaraga zawe ngo maze nzipfushe ubusa. Arakomeza rero akabirya maze rwose akabimara. Amara kurya maze agahita abwira Pavina ati ngaho rero mfasha maze njye mu cyumba kuruhuka. Pavina nyine arongera akamufasha bagera mu cyumba Angelo akamubwira tumva ndumva ikirenge kiri kumbabaza cyane ndashaka ko rwose nkorera ka massage. Pavina ati ibi bintu rwose ndabirambiwe ukuntu uri kuntegeka umbwira ibyo gukora. Angelo ati ngo nyine urabikora cyangwa umbwire mbibwire papa wawe ntiyakubwiye se ko ubufasha bwose nzajya nkenera ugomba kumba hafi. Pavina ahita yicara maze ati nta kibazo ngaho uzane ikirenge. Angelo ahita amuterekaho ikirenge kiriho nyine n'urukweto. Pavina rero ahita amukuriraho urukweto maze agatangira kumukorera massage. Angelo aramureba mu maso maze akamubwira ati Pavina ntabwo rwose uri umukobwa mubi nk'uko uba ushaka kubigaragaza. Ntabwo rwose ugira umutima mubi ugira umutima mwiza ahubwo uba ushaka kubigaragaza uko utari. Nakubonye ukuntu wagiye ukakirira urusenda rwinshi cyane mu biryo nyamara rwose ukababazwa n'uburibwe natewe n'urwo rusenda kandi ari we warushyizemo bishaka. Nubwo wabikoze ariko ntabwo wanyifurizaga kubabara uko nababaye. Ndabizi rwose ko uri umukobwa mwiza no kuba udashaka kubigaragaza. Pavina ati oya njyewe ntabwo ndi umukobwa mwiza ngira umutima mubi kandi abantu bose barabizi. Angelo ahita akomeza kumubwira ati nkorera massage no kuri iryo no ryo hepfo amubwira aho akora nyine. Pavina rero byose arabikora nyine kuko Angelo aba ari kubimubwira. Ni nako kandi Pavina rwose aba yuhira za ndabyo kandi agakora na jaride nyine riba ari itegeko. Umunsi umwe rero aba yicaye muri saro ari kureba nyine ku mbuga nkoranyambaga yasetse yapfuye utuntu aba ari kureba dusekeje. Papa we nawe aba yicaye muri saro maze bakumva ihoni ry'imodoka. Pavina ntabwo aba yabyumvise kuko rwose aba ari bizi. Papa Pavina ahita amubwira ati Pavina wumvise. Pavina ati numva ikiza kandi pa.
Papa ati ntabwo wumvise ko hari imodoka iri kuvuza ihoni inyuma y'igipangu. Papa ati none se ibyo birandeba. Papa ati wagiye gukora akazi kawe se ngahindure bya bindi bari byo nkonsitera maze bibyihorere. Papa ahita ahaguruka maze akagenda rwose agafungura. Umunsi wakurikiye rero Pavina baryamye maze papa we nyine akongera akaza nk'ibisanzwe. Araza rero mu cyumba Pavina n'ubundi agahita yisinziriza. Papa we rero ahita atangira kubwira Pavina nyine ukuntu amukunda, ukuntu ari umukobwa rwose akunda cyane. Pavina bari kubyumva maze akajya yimwenyuza kandi asinziriye ariko nyine aba yisinzirije. Papa we rero arongera akamuha bizu maze agasohoka mu cyumba. Amara rero gusohoka maze Pavina agahita atangira akisetsa, arabyuka noneho agasimbuka ku gitanda ati papa wanjye aracyankunda, papa wanjye arankunda, anampaye bizu yanabimbwiye ko nkunda. Arishima cyane, arishima rwose Pavina kumva ko umubyeyi we nyine atamwanze bya burundu. Uyu munsi rero arabyuka noneho akabyukana umutima mwiza cyane, aragenda n'agateka maze agatekera Angelo, noneho amutekera ibiryo byiza kandi nta kintu kimwe ashyiramo. Arabizanira maze akaza aseka akabwira Angelo ati ni karibu ku meza. Angelo areba mu maso y'uyu mukobwa maze agatangazwa n'ukuntu rwose akeye mu maso. Abaza rero Pavina ati noneho ko mbona wishimye uyu munsi byagenze bite? Pavina ahita abwira Angelo ati Angelo rwose ndanezerewe ntabwo wabyumva, atuzi yuko papa wanjye ankunda. Ati papa wanjye aracyankunda, ati ndumva rwose nishimye ku buryo utabyumva. Ahita amusimbukira maze akamuhobera akongera akamuzunguza ati papa wanjye arankunda Angelo, papa wanjye aracyankunda, nari nababaye nzi yuko rwose yanyanze. Uzi ko yaje akavuga maze akamana bizu ku gahanga nk'uko asanzwe abigenza nyine ambwira ijoro ryiza. Ndishimye ntabwo ushobora kubyumva, ahubwo uyu munsi ikintu cyose ushaka noneho ukimbwire ndagikora. Angelo ahita abwira Pavina ati erega ntabwo umubyeyi wawe yakwanga, gusa nyine abagira ngo aguhe isomo ry'ubuzima akwigishe nyine, ariko rwose ntabwo ashobora kukwanga. Erega nawe ukora amakosa ukakabya, papa wawe ahubwo nuko rwose arihangana. Baba bakivuga ibi rero maze telefone ya Pavina ikabira sonye. Pavina rero aritaba ati sheri umeze neza? Wa musore tabwira Pavina ati ya mafaranga ariko ndayashaka byihutirwa. Anamubwira rero aho agiye kuba mutegerereje ati ufite amasaha 3 yo kuba wangezeho maze ukayanzanira. Akupa telefone rero maze Angela agahita abwira Pavina ati ariko ubundi nkwibarize, ni gute rwose ukundana n'uyu musore? Ntabwo mba mbyumva. Uyu musore akunywesha itabi, uyu musore agukoresha ibintu byose bibi, ni gute umukunda? Uyu musore ntabwo agukunda no kugukuramo amafaranga gusa, nta kindi rwose aba gushakaho. Pavina ati hoya ntabwo rwose ibyo bintu ari byo, uyu musore arankunda kandi nanjye ndamukunda. Baba bakivuga ibyo nyamara burya ntabwo rwose Pavina aba yakupye ya telefone aba yahise ayirambika hasi adakupye. Bahita bumva rero hajemo ijwi ry'umukobwa ari kubwira nyine wa musore uba ukundana na Pavina ati sheri nizere ko rwose ayo mafaranga uri buyazane ugomba kuyakura kuri kariya kajiji k'agakobwa byanze bikunze, atari ku bundi buriya kariya gakobwa kaba kabona kandi wagakunda. Uyu musore ati uzi ko nta gacucu nyine nzajya nkomeza nkakubamo amafaranga twirira, ati kariya kantu nayobewe ukuntu gateye, nta bwenge gafite, atuka kareba ukuntu ari keza gateye neza agira ngo no mu mutwe harimo ikintu, ariko rwose umutwe w'uriya mukobwa ni uwo gusokoza gusa ntabwo ari uwo gutekereza. Ibyo byose rero Pavina bari kubyumva ndetse na Angelo ari kubyumva. Pavina agahinda agahita akamwica maze akumva ukuntu bari kumuseka bari kwikundanira nyine. Uriya mukobwa abwira uwo musore ukundana na Pavina ati umva igihe tuyazane n'ayo mafaranga maze twirire. Pavina rero ahita ajya muri dushe maze akifungiranamo telefone ye nyine akayita aho ngaho. Angelo aramubwira ati sohoka rwose wikwifungiranaho, ariko Pavina akabyanga agatangira kurira cyane.
Angelo rero ahita areba muri ya telefone maze nyine akareba adresse wa musore yari yohereje Parfine ko ariko bari buhurire. Angelo ahita agenda nuko rwose aba akicumbagira. Aragenda rero yagera kuri wa musore, uyu musore atabwira Angelo ati harya wowe si wowe muzamu wo kwa Parfine akuntumyeho se, ngaho mpereza ibintu aguhaye ngo nzanire. Angelo urakahita amukubita ingumi mu menyo nta kindi kintu aririrwa amubwira. Bahita batangira kurwana rero bararwana bakarwana rwose umwanya munini, maze uyu musore akaniga Angelo hafi kumuheza umwuka. Abona rero Angelo agiye guhera umwuka maze akamuta aho ngaho gahita yatsa imodoka akigendera. Amara rero kugera mu rugo maze agahita ahamagara Parfine akamubwira atumva icya gicucu cyanyu cy'umukozi genda ukirebe kuri adresse nkoherereje, niba usanga kinakiri kizima ushobora no gusanga rwose cyapfuye kuko nagihondaguye bikabije. Parfine rero uwo rwose uba wamaze nyine kumenya ukuri kose kuri uyu musore aba yamaze kumenya ko ari umuntu mubi cyane, ahita rero ashaka umuntu umuherekeza maze bagahita bajya kuzana Angelo. Baramuzana rero maze agahita amushyira mu cyumba agatangira kumukandakanda ahantu hose ati Angelo rwose umbabarire amakosa yose n'ayanjye, ariko se ubundi iki wagiye kureba uriya musore? Hari ubwo nari nagutumyeyo. Uriya musore ni umunyamahane, ntabwo ukwiye kujya ujya kurwana n'abantu mutanganya imbaraga. Angelo arabwira Parfine atumva nkubwire, numvise agasuzuguro bagusuzugura, numvise ibintu byose bagukoze maze kwihangana biranga, nta nubwo nigeze nibwira rwose ko ndwaye. Parfine ati rero rwose ihangane, ibi noneho rwose ni we wabyiteye. Angelo ati njyewe nta kintu ntakora, igihe cyose mbona ko rwose uri mu karengane, uriya musore yari akwiye umuntu umuha isomo nuko nawe yafatanyije n'uburwayi. Parfine rero ahita areba mu maso uyu musore maze n'ubundi agahita yongera akamuhobera, ahita amubwira ati rwose uri intwari kandi ni ukuri wakoze rwose kuhaba mu cyimbo cyanjye, nubwo bari bahakwiciye ariko ni ukuri wakoze buriya wantabaye. Uyu musore ni umuntu mubi cyane, urabona ibintu byose yankoreye, umva amakosa yose nakoze mu buzima, gushwana na papa wanjye kose byaturutse kuri uyu musore. Niwe watumaga niba amafaranga papa, niwe watumaga niba imodoka papa, mbese umubano mubi wose mfitanye n'ababyeyi banjye ni ukubera uyu musore w'umwana mubi, none dore yaranambeshyaga. Angelo rero atangira kumukora mu mutwe ati komera komera rwose ngahihangane, gusa nanone ko ubimenye hakiri kare nta kibazo, uburiya nyine nawe ugomba kumenya uko witwara. Parfine rero amubwira ati nta hantu nzongera guhurira n'uriya musore, nta n'ahantu rwose kuko ibyo nabyumvise. Bararebana rero n'ubundi maze Angelo agahita amubwira ati ngaho rwose genda ukarabe maze umere neza, kubera ko ndabona n'ubundi rwose ugihangayitse, ndabona udatuje, genda ukarabe amazi akonje maze uhita wumva utuje. Parfine rero ahita anabona ko yari yahobereye Angelo cyane rwose ari no kumuheza umwuka, maze agahita aseka ati reka njye gukaraba. Guhera uyu munsi rero Parfine rwose atangira noneho kuba umwana mwiza, atangira kandi gufata neza Angelo, atangira kumwigisha kumufasha nyine kugira ngo abashe kongera gutambuka, akajya amukorera massage kuri cya kirenge, ikindi kandi akamufata nyine kugira ngo atangire kongera kugikandagiza buhoro buhoro. Angelo rero atangira kugenda rwose yongera nyine gukandagira, ari nako kandi Parfine gukora ka kazi kose nyine, kuhira jaride, gufungura ibipangu ndetse rwose n'ibindi byose, kandi akabikora neza. Angelo atangira koroherwa maze bakajya bafatanya noneho bagakorana ka kazi, baba bari kuhira jaride maze baseka cyane, ari nako rwose Angelo afata umupira maze agatera amazi Parfine nawe akongera agatera Angelo, baba baseka rwose babikora noneho nko kwishimisha, baterana amazi maze bagatoha. Angelo ahita yegera Parfine maze bagahoberana bakaba barasomanye.
bahita rero bikanga ko hari umuntu wabarebaga, maze bakongera bakarebana bagahita babiseka. Gusa nyine papa wa Pavina nawe abona ko rwose Pavina yahindutse, maze agatangira kongera nyine kumufata nk'uko yamufataga mbere, kumurakarira bikarangira. Pavina rero we rwose na Angelo bakomeza kwikundanira, urukundo rukagera kure nyine, ariko kandi bakomeza no gufatanya ibintu byose. Umunsi umwe rero Pavina ndetse na Angelo baba bibereye mu muhanda bari gutembera, abafatanye urutoki ku rundi, bari kugenda rwose baseka, banyuzamo kandi bakanarebana rwose akana ko mu jisho. Papa rero wa Pavina ndetse na mama we baba bari kuva ku kazi. Mama wa Pavina ari kubwira papa Pavina ati, ndashaka gutaha rwose nkaruhuka, ndumva naniwe cyane. Papa Pavina ati, nanjye ni uko. Bajya kubona rero bakabona abantu imbere bafatanye ukuboko, maze mama Pavina akabaza papa Pavina ati, uriya si Pavina? Papa Pavina aritegereza ati, nanjye ndabona ari we. Mama Pavina ati, none ko mbona rwose uriya musore na Pavina ibyabo mwanza bidasanzwe? Papa Pavina ati, ngiye maze iminsi rwose mbyitegereza aba bana, mba mbona wagira ngo bafite urukundo hagati yabo. Mama Pavina ati, ntukubwire ibyo bintu kubera ko rwose uriya musore ni umusekirite, ntabwo rero akwiye gukundana n'umukobwa wacu. Papa Pavina ati, umva rero nkubwire, njyewe rwose nanabyishimira kubera yuko uriya musore yatumye umukobwa wacu ahinduka, ntabwo akigira imyitwarire mibi nk'iyo yagiraga kera. Uracyabona turara tumucunga ngo arasimbuka igipangu, kubera ko nyine noneho uwo baganira baba bari kumwe. Ubwo rero njye nta kintu rwose byaba bintwaye, uriya muhungu ntabwo ari mubi habe na gatoya. Ikindi kandi uriya musore azi ubwenge, ariga kandi muri kaminuza, nta kibazo cye rwose, nawe ubuzima bwiza imbere arabufite nta kibazo. Mama Pavina ati, ariko njyewe rwose ntabwo mbishyigikiye. Papa Pavina ati, njyewe ntacyo byaba bintwaye, reka abana rwose ubabangamira. Barataha rero maze bakagera mu rugo, bakomeza gucungira hafi aba bana, maze rwose bakabona neza yuko bakundana kandi cyane. Papa rero Pavina ajya kureba, areba nyine Angelo, maze akamubwira ati, ndashaka rwose kumerekeza, hari ibintu nshaka kujya kugura. Angelo rero aherekeza papa Pavina bari mu modoka. Papa Pavina agenda amubaza ati, ngaho rero mbwira, urumva imbere nyine uri gutegura iki? Angelo ati, ndategura kujya ku ishuri, maze nkarangiza ishuri kuko n'ubundi ndi hafi kurirangiza. Nindirangiza rero nzahita ngaruka nyine, maze nshake akazi nyine kajyanye n'ibyo nize. Arakomeza akamubwira rero imigambi ye y'ahazaza, maze papa Pavina akamubwira ati, mu byo wambwiye byose ko nta zina ry'umukobwa wanjye numvisemo, kandi ryakabaye ririmo, umukobwa wanjye we nta kintu umuteganyiriza. Angelo rero aratungurwa kuko rwose ntabwo abazi yuko uyu papa Pavina yaba azi neza yuko bakundana. Ahita rero abaza papa Pavina ati, none se bose nabyo urabizi? Papa Pavina ati, cyane, njyewe ndi umubyeyi urebera hafi abana be, buri ntambwe yanyu yose ndayireba. Ntumbwire ko rero wirirwa gutesha umukobwa wanjye umutwe, maze wazavaho ukabura mwibagiwe. Angela atumva rero umubwire rwose, bosi umukobwa wawe ndamukunda kurusha ibintu byose, ahubwo nari mfite ubwoba, ntabwo rwose sinzi uburyo nari kurizana, nubwo rwose mu hazaza hanjye izina rye ari ryo riri imbere y'ibindi bintu byose, ariko ntabwo nari kubasha kubikubwira. Gusa ndishimye ko ubizi kandi wabimenye ntarabikubwira, ariko rwose niba uzaduha uburenganzira ntabwo mbizi, ariko umukobwa wawe ndamukunda kandi cyane cyane rwose birenze uko wabyumva. Papa rero Pavina ahita abwira Angelo ati, iyo abantu bari mu rukundo rwose ndabizi, rero rwose ikintu kimwe nifuza ni uko rwose ugomba kwita ku mukobwa wanjye, ikindi kandi mukirinda kuba mwakora ikintu cyasebya imiryango yacu yombi.
muracyari abana nyine, ntabwo murakura, ariko nanone nimukunda ugomba kumutekereza ukamushyira no mu nzozi zawe z'ahazaza. Angela ati si ubyo mbwiriza, umukobwa wawe rwose ndamukunda cyane kandi ni ahazaza hanjye. Baragendera bakagura ibyo baguraga maze bagataha. Nyamara ku rundi ruhande, mama Pavina nawe aba yasigaranye Pavina ari kumubaza atariko ko rwose nababonye wowe n'uriya musore mutakirekurana, nsigaye mbona rwose muhorana, bimeze bite? Pavina ati rero rwose mama, uriya musore ndamukunda cyane, ariko nanone ntabwo nyine ntabwo nagakwiye kuba ndi kubiganira nawe. Mama wa ariko ndi mama wawe nyine, ugomba kumbwira byose. Pavina ati rero nibyo gusa nkubwiye, wowe rwose menya ko mukunda, ariko ni n'umwana mwiza ntuhangayike, nta kintu rwose kibi yankoresha. Mama Pavina rero ku mugoroba nyine yicarana na papa Pavina maze bakaganira, ari nako kandi Pavina nawe ahura na Angelo, maze Pavina akabwira Angelo tuzi ko mama yambajije niba rwose dukundana, gusa nyine namubwiye ko ngukunda ariko sinamubwira ho byinshi. Angelo ati nanjye papa wawe nibyo yambajije, atuzi ko ababyeyi bashobora kuba barabivuganye, ati gusa nanjye namubwiye ko ngukunda kandi cyane. Aba bana rero bahita bishima n'ubundi bagahoberana kubera ukuntu nyine baba bumva ababyeyi babo noneho babimenye. Papa Pavina rero we abwira mama Pavina tumva nkubwire, ntabwo dukwiye kwitambika mu rukundo rw'abana, cyane cyane ko rwose nta mico mbi tuzi kuri uriya musore, nubwo nyine tudakwiye kujya no mu rukundo rwabo kugira ngo tubafashe gukundana, ariko ntidukwiye no kubatandukanya. Wowe ahubwo icyo ugomba gukora, ugomba kugira umukobwa wawe maze rwose ukamubwira uko ushaka ko yitwara, ukamugira inama kandi rwose ukamuyobora kugira ngo abe nta kintu na kimwe kibi yakora, naho ubundi reka abana bikundanire. Mama Pavina rero arabyumva maze akabwira papa Pavina ati nta kibazo, ntabwo rwose nanjye nzitambika mu rukundo rw'abana, ahubwo nibyo koko ngomba kuyobora umukobwa wanjye maze nkamwereka rwose inzira agomba gucamo, nkamwereka ibibi ndetse n'ibyiza biba bimutegereje mu rukundo. Papa Pavina ahita abwira mama Pavina ati ubundi ni wowe wanjye, ni wowe mugore wanjye rwose nashatse, ndagukunda cyane nawe urabizi. Nabo rero bahita bahoberana. Umunsi wakurikiye rero Pavina ndetse rwose na papa we na mama we baba bicaye muri saro, maze Angelo akaza muri saro. Papa Pavina ahita abwira Angelo ati Angelo ariko noneho ndabona warakize neza, ubanza rwose wasubira mu kazi kawe nk'uko bisanzwe. Pavina rero ahita yitanguranwa ati oya rwose papa, ntabwo arakira neza, ikirenge kiracyamurya, mureke akomeze aruhuke, nta kibazo rwose akazi nzaba nkakora. Kubera ukuntu nyine baba bagafatanya, Pavina aba yumva ari umunyenga, aba yarabikunze ibi bintu cyane kuko nyine umwanya munini aba awumarana na Angelo. Papa we ahita arebana na mama we maze bagaseka, baba bibutse ukuntu uyu mukobwa ibi bintu byose yabyagaga, ukuntu yasuzuguraga kandi yangaga Angelo akimubona, nyamara ubu asigaye amufugira. Babaza rero Angelo nawe rwose uba adashaka kuvuguruza ibyo umukunzi we yavuze, maze akavuga ati ikirenge kiracyambye ariko gake cyane. Pavina rero ati papa ntubyumva se, ibi nakubwiye nibyo, ikirenge kiracyamurya, agomba kuruhuka bihagije, akazi nta kibazo nzaba ngakora. Barongera bakarebana maze bagaseka, bagahita bamubwira bati nta kibazo rwose bugakora. Gusa nanone papa Pavina we aba ari gushimishwa n'ukuntu Pavina aba yarabaye responsable, noneho ibintu byose aba asigaye abishyira ku murongo, kandi kwa kuntu yasabaga amafaranga bya hato na hato ntabwo rwose aba akibikora. Amezi rero aragenda akisunika maze rwose ikiruhuko cya Angelo kikarangira. Angelo rero abwira boss nyine ko akeneye gusubira ku ishuri.
ubwo kandi ni nako nyine asezera Pavina akamubwira ati rero ngomba nyine gusubira kwiga gusa ahumura nzagaruka nyine ku bwawe kubera ko ngomba kubanza kurangiza amashuri harabura igihe gito cyane ni igihembwe kimwe kibura maze rwose nkaza ngashaka akazi ubundi nyine tugakundana ndi umusore ubasha nyine no kuguha ibyo wifuza byose nk'umukunzi wanjye Papa Pavina rero yicaza Angelo ndetse na Pavina maze akabwira rwose Pavina ati nizere ko nyine uzihanganira k'umukunzi wawe agiye gusubira ku ishuri igihe gitoya rwose nizere ko uzakomeza ukitonda ukitwara nk'uko witwaraga akiri hano abwira kandi Angelo ati nawe nizere ko utazatendekera umukobwa utagiye maze ugatangira gukundana n'abandi umukobwa wanjye ukazamubabaza kubera ko sinabikubabarira habe na rimwe Angelo ahita abwira Papa Pavina ati nta nubwo no mu nzozi nabirota nkunda Pavina n'umutima wanjye wose kandi ntabwo ari igihe kinini ni amezi abiri gusa ngiye kwiga maze nkaba rwose amashuri ndayasoje nkaza nishakira akazi Papa wabo rero abafata ibiganza maze akabahuza akababwira ati bana banjye ndabakunda cyane kandi mujye mumenya ko mbashyigikiye muri byose ikindi kandi nawe Angelo aho uzaba uri kwiga ujye umenya ko ndi nka papa wawe nugira icyo ukenera ujye umpamagara maze umbwire Pavina arishima agahita ahobera papa we ati papa ndagukunda cyane kandi nkunda ukuntu nyumva ibyo nkunze nawe ukabikunda n'ibyo nkoze byose ukabishyigikira umunsi rero nyirizina uragera wo guherekeza Angelo afata nyine ibaga maze agasezera nyine Pavina rwose ananirwa kumurekura maze agahobera Angelo akanga kumurekura rwose aramubwira ati Angelo ndagukunda ubu ndibaza ukuntu ngiye kujya mbaho rwose udahari sinzi niba nzongera kubasha gusinzira cyangwa se kubasha kurya ndibuka ukuntu rwose twajyaga tuba twishimye turi kuvomerera jaride turi koza imodoka ndumva rwose ntazi ko nzongera kwishima Angela tugomba kwishima mukunzi wanjye ugaba ari kumureba mu maso amukora ku matama atugomba kwishima nyine ngomba kurangiza ishuri kuko ntabwo naricikirizamo hagati ariko ni igihe gito kandi icyo gihe ndi kwiga humura ninjye nawe tuzaba tuvugana kenshi cyane nubishaka uzajya uza no kunsura nta kibazo nuko nawe uzaba uri kwiga nyine ikindi kandi humura nzagukunda bizira uburyarya ntaho ndi mukobwa nzegera ngusimbuza ijoro n'amanywa nzatekereza kuri wowe ikindi kandi nzagaruka kubera wowe niyo hatagira ikindi kintu kingarura hano ariko nzahagaruka ku bwawe Pavina rero areba mu maso Angelo maze akamusoma agahita amubwira ati nanjye nzagutegereza igihe uzagarukira rwose uzasanga ngihari kandi ngutegereje Pavina rero ahita atangira kurira ubwo papa wahita asohoka mu nzu maze Angela agahita amubwira ati bayi Pavina ahita yiruka agahita ahobera papa we ati papa rwose Angela aragiye ntabwo nzi ukuntu ubuzima bwanjye bugiye kumera papa we ahita amubwira ati humura mwana wanjye azagaruka kandi azagaruka kubera wowe sogokuru rero wa Angelo uba rwose uri kubarebera ku ruhande aba ari guseka nibwo kuntu uyu mukobwa yarafunze umutwe nyamara rwose n'ukuntu yakunze umusore we bakaba rwose bamiranye neza aba yishimiye aba bana Angelo rero ahita asohoka igipangu agenda rwose abapepera ati musigare amahoro nzagaruka nyuma y'amezi abiri rero Angelo asoza amasomo ye nyine nk'uko byari biteguye kubera rero ukuntu mu kigo cyose abari kose ariwe wabaye uwa mbere muri promosiyo ye abantu nyine amakampani abaza gufata abanyeshuri babaye aba mbere mu bigo byabo kugira ngo nyine bayakorere baraza maze bakabahitamo Angela rwose abari ku mwanya wa mbere ahita rero abona akazi muri kampani rwose nziza kandi yamuhembaga neza cyane ahita rero aza kureba
Pavina maze akamubwira ati mukunzi ntabwo wamenya ibintu byambayeho uzi yuko nabonye diplome ari nako rwose mpita mbona n'akazi ubu ndi umukozi wa kampani izwi hano muri kino gihugu cyacu abananyimubwira izina maze Pavina agahita amusimbukira ati umva njyewe rwose nari mbizi kurenze nari mbizi kuri umunyabwenge cyane ariko n'ubundi reka ntabwo nahitamo nabi umuntu rwose nahisemo n'abandi bantu bose bagomba kumuhitamo niwumva se anjature rwose ibintu bimeze neza nta kibazo noneho ntabwo nzongera kujya kure yawe ukundi gusa nyine ngomba gushaka apartema yo kubamo kubera ko urumva ntabwo nzagaruka iwanyu kandi nsigaye mfite akazi ikindi ni kwa data buko nyine Pavina rero araseka maze akongera agahobera uyu musore akamubwira ati umva ndakwishimiye ntabwo wabyumva uzi ko ntari nzi yuko uzagaruka ukinkunda nari nzi ko rwose uzibonera undi mukobwa maze anjira ati ubwo se iyo wirebye ubona hari umukobwa wagusimbura ubwiza bwawe bwose bwarangije kumpuma amaso ku buryo nta n'undi mukobwa n'umwe nkibona anjira urarakora maze rwose amafaranga akayabona kandi ahagije nyuma y'igihe rero papa wa Pavina aha abwira Pavina tumva hari ahantu nshaka rwose umperekeza ndashaka kugusohokana uyu munsi muri restaurant nziza rwose ndumva nifuza gusangira nawe maze tukaganira dore noneho warakuze wabaye umukobwa mwiza mbese ntabwo ukiri wa mwana wajya gutesha umutwe Pavina akabwira papa ati papa ntubizi se nishimira rwose kuba kumwe nawe nkunda iyo turi kuganira urabizi nawe nyine nkunda ibitekerezo byawe cyane papa Pavina rero abwira Pavina ati umva wambare neza nyine usipoze nkaho wabugiye gusohokana na fiance wawe Pavina rero ahita aseka ati ariko papa nawe rwose ntabwo njya kumenyera Pavina rero agenda akareba agakanzu keza kuko keza cyane maze akakambara ahita rero ajyana na papa we nyine muri iyi restaurant papa bavuganye baba bakigerayo maze Pavina akiva mu modoka agahita abona Angelo apfukamye afashe impeta mu ntoki mama wa Pavina ndetse na famiye yabo n'abandi bantu ba hafi n'inshuti zose za Pavina za hafi bose baba bari aho ngaho Pavina rero ayobera ibyo ari byo maze akipfuka ku munwa ati none se papa ibi bintu wari ubizi papa we ati cyane rwose umukunzi wawe yagombaga kugutungura rero rwose nagombaga kumufashamo Pavina ahita yiruka rero agenda rwose asanga Angelo ateze amaboko Angelo rero ahita amubwira ati Pavina mukunzi wakwemera kumbera umufasha tuzabana ubuzima bwose Pavina ati ndabyemeye rwose ahita amuhereza ikiganza maze Angelo agahita amwambika impeta Angelo rero ahita ahobera Pavina akamubwira ati ndagukunda cyane Pavina nawe ati ni wowe rwose ikintu gitangaje cyanje mu buzima bwanjye kuva rwose waza mu buzima bwanjye ibyishimo byari bitashye iwanjye guhera uwo munsi Angelo rero aseka ahita abwira kandi papa na mama ba Pavina ati ndabashimiye babyeyi ko mwatudushyigikiye rwose kugeza uyu munsi ntabwo nari umusore uri ku rwego rwanyu ariko ni ukuri mwaranyemeye mu muryango maze rwose munemera ko nkundana n'umukobwa wanyu nakundaga urukundo rutangaje aba babyeyi rero bahise babwira Angelo bati gusa condition imwe ni uko ugomba kuzadufatira umukobwa neza ndetse rwose amarira ntazigera atemba ku matama ye Angelo ati ibyo si byo mumbwiriza arongera agahobera Pavina ati ndagukunda mukunzi Pavina nawe ati nanjye ndagukunda cyane inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje mwakoze kuyikurikira niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV ntukagende udakoze subscribe like, share na comment ni inkunga ikomeye kuri twebwe ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe